muri iki kiganiro ikiganiro kigira ubwa kabiri igice cya kabiri cy'icyo duheruka kugirana ku mateka mu buryo bwagutse yaranze imibereho yanyu ndetse n'amateka y'u Rwanda muri rusange kubera experience mwagiye mugira mu byo mwakoze kuva mu buto bwanyu nk'umuntu mukuru mukaba mwaratubwiye amateka ahereye mu gihe cy'ubwami niko navuga muri imyaka ya 50. Uyu munsi nagira ngo tugaruke ku mateka yihariye y'aho mwigishije muri Ecole Supérieure Militaire SM mu Rwanda icyo gihe mukaba mwanigishije kandi ishuri rikuru rya seminari ya Nyakibanda iyo bita seminari nkuru ya Nyakibanda. Ayo mashuri yombi ni amashuri supérieure amashuri ari mu rwego rwa za kaminuza mukaba mwarayigishijemo nk'umwanthropologue ku bintu bijyanye n'ubumenya muntu ariko iyo umuntu ashatse gusesengura uko mwahigishije n'uburyo mwahageze usanga harimo amateka menshi. Nagira ngo nkureke tugire ikiganiro kigufi ariko kimbitse mu bijyanye n'amateka n'amakuru arimo. Reka nguhe umwanya rero Damien wegera ututangirire utubwira uko watangirira muri SM, watangirira muri mu iseminari nkuru ya Nyakibanda. Impamvu ayo mashuri yombi nayagarutseho cyane ni uko kwigisha muri SM ntabwo wari umusirikare, kwigisha mu Nyakibanda ntabwo wari wihaye Imana niba unayemera, ariko ni ibintu bifite icyo bivuze muri icyo gihe. Nguhaye umwanya Rwegera utubwire umwanya ni wanyu. Karirima hongeye kwirirwa. Ndagira ngo nongere ngushimire gatoya tugitangira kubera ko wongeye kuntumira. Biranshimishije, ni ishema kuko biratuma wenda nongera kuganirira abatwumva batoya cyane cyane batazi amateka y'u Rwanda kugira ngo nyine nk'uko bivuze turebe icyo seminari nkuru ya Nyakibanda na ishuri rikuru rya gisirikare ry'i Kigali uruhare byagize mu mateka y'u Rwanda. Wenda duhere kuri seminari nkuru ya Nyakibanda. Navuga yuko nageze i Rwanda muri 1980 mvuye kwiga hano mu Bufaransa. Ninjira muri universite ndahigisha. Noneho muri 1983-84 mu Nyakibanda no muri ishuri rikuru rya gisirikare ry'i Kigali bantumaho ngo nze kubigishiriza. Byari ibintu bitunguranye kubera yuko nk'uko ubivuze neza mu iseminari nkuru ya Nyakibanda higishaga abapadiri gusa, ariko bari baratangiye gushyiramo n'abigisha muri Universite y'u Rwanda. No muri SM nuko, muri SM ho byari bikaze kuko nta n'umunyanduga wahigishaga, nta mututsi wahigishaga, higishaga abasirikare gusa b'Abafaransa n'Ababiligi n'Abanyarwanda bize babo ba za promotion za mbere. Ubwo rero ayo mashuri yombi yashakaga kugera ku rwego rwa universite, bakumva rero bagomba kwifashisha abarimu bigisha muri universite kugira ngo nabo nubwo batari bafite za diplome
za université ariko nabo bagire niveau niko nabyita bagire bigere hejuru ya université kandi bemerwe ibyo bigisha byemerwe nababivuyemo bavuge ko bize koko programme bari bazongeremo ibindi bitajyanye kuri grand seminaire nibyivanjiri nibya nibisanzwe bigisha mu seminari nkuru itegura abapadiri n'abasirikare kandi baribo turabigarukaho bari babongereho ibindi bitari bya gisirikare ndumva igice cya mbere ari cyo navuga noneho wenda umbwire niba ushaka ko ntangira kuri seminari ndumva natangira nko kuri seminari nkuru kubera iki kubera yuko iseminari nkuru ya Nyakibanda yagiyeho bigitangira abapadiri bageze mu Rwanda mu 1909 itariki ya kabiri ku itariki ya mbere y'ukwa kabiri niho bageze kwa Musinga abaha ku Gisabe noneho mu myaka 10 12 tuvuge yo mu 1912 na 13 niho seminari yavuye Rubya muri Tanzania iza ikabwayi seminari nkuru ku buryo abapadiri ba mbere ba Donat Rebero barazwi babaye abapadiri mu 1917 ubwo rero seminari nkuru yari ikabwayi ariko ni ntoya ariko muri 1935 igi Nyakibanda yarimo abi Burundi naba province ya Bukavu kuvuga yuko rwose seminari nkuru yari ifite icyo gice cyose kuko vikaria ya Nyanza niko yitwaga birakomeza biza kugera twarabivuze ubushize aho abapadiri bera babonye ko abapadiri bera b'abanyarwanda bashobora kuba benshi bashatse kubagabanura mu 1960 hanyuma seminari irakomeza ubuge natangiye kuhigisha muri 1980 1984 nahigije imyaka 5 ndahinjira byagombaga kuba kujonjora kuko ndibuka njobora kuvuga akantu gashekeje ngo abapadiri bagiye mu nama baravuga bati tuzane Damian Rwegera azantropologie ubumenya muntu bamwe bati ariko siko ibutare tutamubona mu misa uriya sabwo ari umushenzi ntabwo ari umupagani abandi bati ibyo byose ni antropologue dufite kandi bavuga ko abizi nuko nagiyemo ariko bamwe bafite inyinyimiri bati none yaza bagaba bafite inyinyimiri yuko wenda natanga inyigisho zizatuma abaseminari bavamo urumva ariko bagenda ndahigisha icyo kwigisha iyo wigisha ntabwo uvuga ngo urashaka kuzanamo ideolojiya yo kuvuga iki cyangwa kuvanamo iki ariko wigisha ibijyanye n'amasomo yawe ubwo rero sinzi wenda niba ufite ikibazo ushobora gukomeza niba hari icyo ushaka kumbaza ushobora kugiheraho nkaho mu iseminari nkuru ya Nyakibanda amasomo uburyo watanze amasomo ya ajyanye mbese na nibyo bo batumvaga muri antropologie harimo kumenya imiterere y'abanyarwanda harimo uko babaho n'uko babayeho n'uko abakoloni babasanze cyane ko amasomo yahigishwaga ubundi yabaga yavuye mu bitabo byavuye mu Burayi ubihuzaga gute byateye ikihe kibazo cyangwa se byakemuye ikihe kibazo niba ina anecdote ufite ukaziduha kugira ngo tubashe kumva neza uko byari bimeze mwanya ni wanyu
Ikibazo cyawe ni cyiza cyane kubera yuko mu byukuri nakubwira yuko ari muri university ari muri SM ari muri seminari nkuru ntabwo bakubwiraga ngo igishe ibingibi cyangwa igishe ibingibi kuko bashyiragaho programu bakurikije uko byigwa mu isi muri za university zindi ariko twebwe nk'abarimu b'abanyarwanda tuvuge nk'abigisha amateka y'igihugu akavuga kwigisha amateka y'u Rwanda siyanse yo ni siyanse nka fizike n'iki yo ntibivuga ngo ni u Rwanda cyangwa ni igihugu kiniki ariko nka antropologie ubumenyamuntu ibyiza nuko ukora ubushakashatsi ugashaka kumenya mbese ibyo wabwira abo wigisha bijyanye n'igihugu tuvuga u Rwanda barimo n'ibibazo biri muri sosiyete bireba abanyarwanda ubwo rero ndatanga nk'urugero kubera ko bari no mu iseminari nkuru nakoraga ku buryo abaseminari bamenye igihe barimo mu Rwanda. Mu Rwanda rero evangeli yavugaga yuko kiriziya yakuye kirazira. Kirazira yari iki? Kirazira mu antropologie birazwi interdit. Ni ukuvuga yuko sosiyete zose zibaho ziravuga iki kirazira iki ni kizira. Ushobora gukora iki cyangwa ntushobora gukora iki. Mu iseminari nkuru rero nigeze kubabwira tugeze ku isomo ryitwa maji. Maji rero nabyita ko ari iki. Maji muri definition yayo, maji nganibuke naza no kwibeshya, maji ni si urufindo nk'uko babivuga. Maji ni ibintu bishingiye ku kintu kigaragara uvugiraho amagambo noneho icyo kintu kigaragara uvugiyeho amagambo kandi iteka aya magambo akaba ari amwe kigahinduka ikintu cy'indengakamere kigahinduka ikintu kijyana n'uko ubyumva bikurikira agomba kuba yemera ayo mahame urimo ubwo rero nk'abapadiri bera bigishaga bavugaga yuko mu Rwanda hari abo bita resorusiye ni ukuvuga abantu baroga ni ukuvuga abantu babi ni ukuvuga abantu bakoresha shitani ni ukuvuga abantu mbese batemewe n'imyemerere ya kiliziya gatolika ubwo rero nk'ibyo kugira ngo ujye kubyiga nk'ubiga muri Grand Seminari nkuru agomba kubimenya ko bibaho kuko najya mu ntebe ya penitensiya umuntu azaza ati narabanzwe naraterekereye agiye kureba umupfumu uwo mupadiri azamusubiza iki agomba kuba nawe abizi ndavuga rero nti mu bumenyamuntu ugomba kubwira abafaratiri ko babita ngomba kubabwira ibyerekeranye na maji ngeze kuri maji rero iteka uburyo wigisha ugomba gutanga urugero akubaha rero ingero zijyanye n'ibyo bakora mu Rwanda ndavuga nti wabaha urugero werekeye maji ikoreshwa mu kiliziya ndababwira nti urugero nabaha rwa maji ni misa batiye ni misa munyumve neza simvuga yuko kuri ku muntu w'umukristo wemera imana ya Yesu Kristo ko misa ari maji ekada ariko mu bumenyamuntu nkuko tubizi maji koko ni ikintu kijyana n'imyemerere
ni bati ndabyerekana rero kuko iteka iyo ugeze misa burya ni iki misa igizwe n'ikintu ki gituma ari misa nyine gituma yemerwa ni gihe bazamura umpadiri avuga ati iki ni umubiri wanjye azamuye hostia kakagati bashyira hejuru ati iki ni umubiri wanjye yazamura kalisa irimo divayi akavuga ati iki ni amaraso yanjye Yesu ari kumwe n'intumwa ze yaravuze ati muzajye mugenza mutya munyibuka icyo gihe rero bamuga ati ya divayi bihinduka umubiri n'amaraso ya Yesu abakristo bakaza guhazwa kugira ngo bazakire bajye mu ijuru nguko iyo ni shema ndababwira rero ntibyo rero ku bwacu mu bya tropoloji byerekeye na n'ubumenya muntu mu isi hose iyo ni maji kubera yuko utabyemera se wavuga yuko ako kantu karimo Yesu karimo umuntu n'umubiri hari karimo umubiri wanarangiza bakaguha bati dore umubiri wa Kristo ukavuga uti ndabyemeye amina ubwo rero ndabibigisha ndababwira nti cyakora ku batabyemera ni maji ku babyemera ni agakiza ni maji gute nuko nima iyo uhinduye ikintu ikintu ufashe utya tuvuge nk'umuntu uterekera umuntu uterekera aravuga ati seka seka agaha abakurambere inzoga tuvuge ni ukuvuga ko yemera yuko yinjiye mu kiganiro n'umukurambere arabyemera azi ko ari byo kandi azi ko umukurambere ahari aho gaho arahari akanamwibuka ni kimwe rero niyo bavuga bati hostia bashyira hejuru bati iki ni umubiri wanjye ubyemera avuga ko koko icyo gihe Yesu aje mu mugati arabyemera ni imyemerere si ukuvuga yuko uwo mugati koko ari Yesu ariko iyo yemera yemera yuko ingufu n'ububasha by'Imana bituma uwo mugati uhinduka umubiri n'amaraso ya Yesu niyo maji uko bazamuye umugati cyangwa divayi bita bihinduka maji ibyo rero ni ibintu bita ritual ni ukuvuga yuko ukora ikintu kimwe kigahora ari uzarebe nta gihinduka ntabwo bishobora guhinduka bishobora ni amagambo iteka amwe n'ikintu kimwe kandi bakavuga ko gihindutse gihinduka kubera yuko ni surinaturel navuga yuko ari n'ububasha bw'indengakamere indengakamere biraturenze bako birenze imyumvire birenze ubwenge bw'umuntu kubera yuko ari igikorwa cy'Imana igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ishobora kuza igakora ikintu ikagukorera ibyiza cyangwa ikaguhana ariko ni imyemerere muri buri religion niko bimeze ubwo rero njye narabivuze kugira ngo mbigishe icyo ari cyo maji muri anthropology nabwe ntimuzanemo yuko ari teolojiya cyangwa aho ngaho si mpajya ibyo bitandeba bireba buri muntu n'umutima we icyo bakoze rero ni uko bumvise bibateye ikibazo kubera ko misa ari maji nababwiye ntabwo mvuze ko misa ari maji mvuze yuko ibikorwa nk'uko bikorwa mu misa ahandi hose ari abaterekera ari ababandwa ni maji bijyanye
bikora nkuko bikora hose mu madini yose. Karagenda babwira padiri mukuru bati mukuru wa seminari rector bati mwarimu kwegera yavuze ko misa ari maji icyo gihe yari nde icyo gihe yari uriya wabaye umusenyeri wa gikongoro uriya bashyize no mu buroko witwaga Misago Misago nyuma yaje kuba umwepiskopi hanyuma hazamo nuko baketse yuko yijanditse muri genocide baramufunga hanyuma baramufungura ariko icyo gihe niyo barerekter yari ndumva sinibuka ntuko yari dokteri yarize i Roma arampamagara arambwira ati ibintu bigisha abaseminari rero byaduteye ikibazo kuko baje kubaza babaza bavuga batese biriya yigisha mwarabimwemereye ko atwigisha ibintu bibisa nk'ibya gipagani bisa nk'ibintu tutemera mu ivanjiri yacu Misago yabashubije neza cyane yabwiye ati kuko yarabimbwiye ibyo yabashubije kuko yanambwiye ati ntugire ingingi mibi ukomeze wigishe nk'uko wigisha kuko wazanywe no kwigisha anthropology ntabwo waje kwigisha aho abaseminari bafite abandi barimu babigisha ibyerekeye n'ukwemera ibyerekeye na teolojiya ibyerekeye na filozofiya ariko wowe uyo wigisha kuko nawe i Roma agomba kuba yari yarabisomye yarabizi ati igihe icyo nakunze nuko wababwiye yuko iterwa n'imyemerere yabo ati rero narababwiye hariya rero arabagirira neza kuko nimumara kugera hanze mumaze kuba abapadiri gahura n'abantu n'ibibazo byo hanze ibibazo abantu bahura nabyo buri munsi ku imibanire y'abantu muzahura n'ibirenze ibyo muzahura hari n'abazabatuka hari n'abazababwira bati ibyo muvuga n'ibishenzi n'ibibi cyane ati ubwo se muzajya muvuga ngo ntimubizi ngo murabihunze kandi mugomba kubimenya kandi mugomba kumva icyo umuntu wese akubwiye rero arimo arabigisha neza mumureke icyo gihe yambwiye rwose ati ntuzagire ikintu uhindura ubigishe nk'uko wagomba kugira kuko hari ibintu byinshi navuga no muri universite uzi yuko muri 1961 tetera bavugaga yuko nka runari ari abakomunisti kavuga yuko ari abamarxisti ariko mu by'ukuri nigishaga muri universite no muri SM no muri seminari nkuru nigishaga Marx nk'umuntu wagize akamaro muri anthropologie no muri sociologie mu bihugu by'i Burayi ibyo yagiye ahindura ibyaje uko byari bimeze muri mu myumvire y'abantu ntawe yigeze agira icyo ambaza kuko Marx bamwumva nk'umuntu ngo wa umuntu mubi bamwe mu bakirisitu cyangwa muri bya kiliziya ariko nta iyo wigisha rero ugomba gukurikiza ibintu uko bigomba kwigishwa ariko utitaye kuvuga ngo bari buvuge iki ntawe ubututse ntawe ubwiye nabi kandi ibyo wigisha byose biba bifite aho biva biba bifite isoko mu icyo gihe wahigishaga ni kera hashize igihe mu baciye mu ntoki zawe nka mwarimu mu Nyakibanda hari abo babaye abapadiri ikinshimisha cyane ni uko ejo bundi nje mu Rwanda nibyarira mirongo 2017 igihe bari bamaze guha ubwepiskopi Musenyeri Anacleti wo ku Nyundo ujya naramwigishije ni seminari nigishije benshi ahigishije imyaka 5 mu Rwanda ndumva hari abasenyeri batatu nigishije abepiskopi Musenyeri Bekwa Nyundo twaranahuye turongera turabiseka turaganira
ahubwo turibuka uko twigisha turibuka uko twigisha amaji ati ibintu bigacika kuko bari baratumenyereje mu bintu unyuramo gutya utareba hirya utareba hino ati twarabikunze cyane promotion igije ni nyinshi cyane tukamubunzi hari batatu hari nabo duhura ntibukaga akambwira bati waratwigishije iki gihe niki kuko nigishije za promotion nigishaga mu wa mbere no mu wa kabiri mu bari muri filosofia reka nibutse yuko seminari nkuru igitangira ariko byagiye bihinduka nyuma bigishaga imyaka munane buryo abapadri biga imyaka ishyano ryose biga imyaka uko bagomba ku ni icyo gihe nabyita kujonjora ibingibi byo gufata indatwa abantu bo hejuru abantu bazi ubwenge cyane ariko kuko nibirebye abapadri benshi nyuma sinzi uko ntacyo navuga kuko naheruka ariko muri icyo gihe ngo wabaga ari padiri yabaga azi ubwenge bwinshi yabaga arize byinshi yabaga mbetse ari umuntu ushobora kujya imbere y'ibintu byose bibaye akamenya kubisesengura akamenya kubyitwaramo akamenya cyane cyane biragaragara yuko n'abasenyeri batanga bigira umwami batanga sibomana batatu n'abantu babaga barize kuko nyuma rero bajyaga no kwiga wumva kurangiza imyaka munani cyangwa irindwi kuko bashyiragamo probation stage biza paruwasi ariko nk'abo tuvuge nka Misago arayirangije aragiye ageze i Roma izindi myaka itatu ine akoze doktora yaba mu by'amategeko yaba mu bya kiliziya yaba mu za teolojiya donc ugasanga aje koko afite ubumenyi bwinshi cyane ikintu navuga wenda turangirizeho tuvuge kuri seminari nkuru nuko guhera muri tuvuge 1960 igihumbi kimwe na 1960 imvururu zije ibyo bita imihindaguro ya revolution socialiste byaratangiye guhinduka mu iseminari nkuru y'icyo gihe bitewe n'abapadiri bera ku buryo abakoze repubulika ndumva narabivuze ubushize bakoze repubulika ya mbere abenshi bari abaseminari bavuye mu iseminari niryo shuri ryari ririho uretse groupe scolaire abenshi bari baravuye muri grand seminaire tugiye na nyuma turaza kubigeraho muri SM nabo bari bavuye muri grand seminaire muri seminari nkuru kandi icyo gihe byari byahindutse bazanyemo amacakubiri iby'abahutu n'abatutsi abapadiri bera n'abakoroni b'ababirigi bazanyemo yuko ari abapadiri ari abasirikare ari leta bagomba kuba abahutu ubwo rero navuga yuko seminari nkuru nubwo batigishagamo ibyo bintu tuvuge ngo bigaragare bavuge ko babyigisha ariko babashyiragamo babakoreshaga za nkete ku misozi zireba ukuntu nka bimwe Musenyeri Perobe yanditse ukuntu hari abakandamijwe ukuntu hari ibintu bigomba guhinduka urumva muri garanti seminari ntabwo bagenda ngo bigishe nk'uko bigisha muri SM ariko ikigaragara ni uko abenshi banyuze muri seminari nkuru bagize amatwara y'amacakubiri tuvuge nka Musenyeri Nsengiyumva Bashoveke wa Kigali
wabaye membre di comité centrale ya MRND urumva ko nawe yari injiye mu bya politique kandi ubundi mu byukuri bitari byiza yuko abari mu madini binjira muri politique ariko icyo gihe binjiragamo cyane bamwe ntabwo ari bose Imana tugira ariko arumva abantu bize bazamutse bafite ubwenge bafite ibintu bafite erega urumva kumara imyaka umunani yose uri mu kigo wiga gusa wiga yego bakugira umuntu ugomba kumvira ibi agakurikiza ibi ariko nyuma iyo ugiye abakomunisti nibo bavugaga bati waduha umuntu buri cyumweru muri murimbisi yariyo yose ku cyumweru abapadiri barigisha ariko rwege yego ni kuki umupadiri cyangwa se umuntu wihaye imana atakora politiki ndabikubaza nk'umu professionnel reka mbikubwire buri muntu afite uburenganzira bwo gutekereza ndumva iki kiremwa muntu iki cyerekana ko ari undi muntu nuko atekereza ntabwo rero wabuza mu padiri utekereza ngo akore politike mu mutwe we ariko niba atangiye kubyigisha kuko profession tuvuge umwuga we ni uwuhe umwuga we ni ukwigisha inkuru nziza y'ivanjiri ivanjiri ntirobanura ivanjiri yigisha ibintu byiza gusa byo kubana neza byo kumvikana byo gukundana itegeko rya mbere Yesu Kristo yavuze mujye mukunda Imana mujye mukunda abantu ukukunda undi nk'uko wikunda reka tugarukira uko politike wawinjiye mu bintu bishobora kuzamo gutanya gutuma abantu batumvikana politike ni ukubwira abantu tigewe mwemere icyo dore icyo babwiye niba mukemeye mungane mu ntore noneho be dukora ibingibi dukora ibigi akavuga ko ari byiza ariko rero ndumva ko umupadiri yigisha ivanjiri muri uwo mwanya muri akabifatanya no gukora politiki ndumva ntaho biba bihuriye urakoze cyane Rwegera nagira ngo noneho tugane ku gice cya kabiri aricyo tunasorezeraho wigishije ishuri rikuru rya gisirikare bitaga SM Ecole Supérieure Militaire ryari i Kigali waje gutora ngute mu bigisha muri iryo shuri byagendaga gute kugira ngo umuntu arigeremwo nk'uko mutuganije kuri Grand Séminaire natubwira no muri SM uko byagenze n'imyitwarire cyangwa se ibyifuzo ibitekerezo bifuzaga ku Rwanda icyo gihe ishuri rikuru rya gisirikare ry'i Kigali ryatangijwe n'umuntu witwa Colonel Bem Logiste di Logiste uwo mugabo yaravuye i Congo muri 59 niho bamuzanye kwezi kwa 11 imvururu zitangiye batangiye kwica abatutsi no kubirukana Guy Logiste niwe wabirigi bohereje ngo aze gutegeka u Rwanda manda rwose yo kurutegeka guhera kuri 59 kugeza independence iba muri 62 niwe wategetse u Rwanda mu by'ukuri ku buryo bamuha n'amabwiriza banamubwiye yuko afite ububasha bwose
bushobora no kugeraho ashobora kumanika abantu kwico gi registre rero kugira ngo tumenye wari we nuko biraza ku gusubiza ibyo bibazo usobanuye by'icyo gihe gi registre yarafite icyo bita ranch yarafite haba hajya kuruhukira muri Afrika y'epfo yarafite hegitari 150 yari yarateyemo inturusu ahaba icyo gihe rero yemeraga yarabyanditse ubwe yemeraga yuko muri Afrika yo hepfo abirabura batabana n'abazungu aza afite iyo myumvire aza yaranditse mu gitabo cye yuko yaje kumena abatutsi kase di tutsi kwa byita donc yaje afite mu mutwe we yuko agomba gushyiraho abahutu bagategeka akirukana abatutsi ikintu cya mbere yakoze birazwi yirukanye abatware bari icyo gihe bagendi barabumwe barafungwa abandi barirukanwa niyo yazanye icyo bita guerre révolutionnaire ni intambara yo guhindagura ibintu ikoresha iterabwoba ikoresha abaturage niho byatangiriye ibyo bita amahame ya défense civile niho byatangiriye ati ntabwo ari abasirikare dufite n'abakeya si benshi abakami n'abari baje bavuye Congo n'abaturage tugomba kwigisha kwirwanaho niko nabyita dore mukora ibi nibyo bigezweho noneho bagakora ku buryo umuturage ari we wica ari we gutwika ari we habwo bohereza ku musirikare ngo ajye gutwika cyangwa yice reka da bakoreshaga abaturage bababwira ko bagomba kwirwanaho iyo doctrine ne iyo amahame ayo mahame ni yakomeje no kugera muri genocide bari urumva kuhera muri 1959 niko bateguye niko babiteguye gi logiste niwe wabizanye arareba rero ati ninda nshyireho ishuri ryagombaga independence ize amezi 18 bariga bamwe babohereza no mu Bubiligi Habyarimana niwe wasimbutse bwa mbere mu mutaka hejuru ya Kigali Kicukiro ni ukuvuga yuko iyo promotion ya mbere bayise promotion ya logiste promotion logiste ubwo rero birakomeza arigendera ariko hajemo yuko yabibyemo akantu ko kuvuga ngo reka duhe abanyagitarama nabo mu Nduga ibya politiki ariko igisirikare tugihe abagisenyi na Ruhengeri cyane cyane kuko ngo bari indimbati bakomeye ariko mu by'ukuri nuko batinyaga yuko ngo abanyagitarama abanyanduga abo hepfo ya Nyabarongo tuvuge ngo begereye abatutsi bakingiranye nabo ntabwo ari abahutu buzuye utubuziye n'uwo muri Ruhengeri na Gisenyi ubwo rero batangiye kujya mu mashuri hirya no hino mu maseminari aho amashuri ari hose bagenda bavuga bati ushaka aze mu gisirikare nuko SM yatangiye tugeraho rero byahindutse ku kibazo maze kumbaza mu 1982 SM yigishaga imyaka 2 n'igice umuntu akavamo ari suryetona akazamuka muri 82 rero batangira gutekereza yuko mbese SM igira intera yo kugira ngo ireshye na university
noneho bashyiraho imyaka ine cyangwa imyaka ine noneho binjizamo amasomo nganyarebe ariko nshobora kuyavuga mu mutwe amasomo ya gisirikare yari 38% ku ijana mirongo itatu na karindwi ku ijana yari amasomo ya gisirikare amasomo ya siyansi ni ukuvuga harimo amateka harimo anthropologie harimo nyine na sociologie harimo kumenya muntu harimo mbese ekonomi donc imibereho y'abaturage ubukungu byose byafataga 48% ku ijana urumva ko ari byo byabaye byinshi ntabwo igisirikare ari cyo cyari gifite amasomo menshi ariko hakaba 14% ku ijana bakigisha za tekinike za komando bagakora na n'imyandikire y'akantu nzi yuko uyu muntu arangije yaba lisansi yaba maitrise yaba master agomba babyita igitabo si igitabo ariko barabyandika umuntu agakora akantu k'ubushakashatsi gatoya gatuma umunyeshuri azarangiza mbese yafashe ikintu akagikurikirana akakiga akakivuga muri 1989 muri ishuri rikuru rya gisirikare i Kigali hari hatangiye abakora za memoire ibyo bintu bandika bivuga guerre révolutionnaire intambara yo guhindagura ibintu ku buryo biranashekeje bigaga za coup d'etat bigaga uko ndibutsa yuko ku batabizi coup d'etat ya Habyarimana yakoze ya gatanu Nyakanga 73 icyenda bitaga abasirikare bakuru benshi bari ba majoro bari icyenda nawe wa cumi bose bari baranyuze muri ecole mu ishuri rikuru rya gisirikare bitaga les camarades du Saint Juillet abo bose abenshi bari baranyuze mu seminari nkuru abo rero nyuma nibo baje kuzana izo mpinduka babifashijwemo n'abafaransa n'ababirigi kugira ngo igihugu kitazagira gitya kigaterwa n'abo bari bafitiye ubwoba bita abatutsi ngo bari hanze kuko nibo bari barashyizeho muri ayo muhame ya guerre révolutionnaire nibo bari umwami nk'uko amategeko y'abahutu yabyise nyuma uretse ko nakingura parantheze amategeko y'abahutu yanditswe na Gitera mbere 59 ariko ibyo byaje bijyanye n'ibyo Colonel Bem Logiste yatangiye ibyo byaje bijyanye n'amahame y'abafaransa babivanye muri Vietnam Indochine babivanye muri Algeria barabikoresheje ukuntu mbese abaturage bagomba gufatanya n'abasirikare ariko bagakora ibibareba kugira ngo birwaneho muri mu ishuri rikuru rya gisirikare ry'i Kigali abanyeshuri bakoraga za memoire zijyanye n'ibyo bintu ngiki cyo navuga mbese kuri iryo shuri ryari ishuri ryo gutegeka no kuko urumva hari guverinoma y'igisivile abantu bize muri université ariko hari abakora ibyo gutegeka guhera bakora coup d'etat ya Habyarimana
byo gutegeka bikazamo yuko nkuko giologiste yabyanditse nta uvanga ubwoko nkuko utavanga divayi n'amazi hari muri antropologi mu bumenya muntu mwigishaga muri SM ni amasomo mwatangaga mute mu bijyanye nkuko twabivuze mu seminari nkuru ya Nyakibanda ni isomo rimwe muri siyanse wa minujemo kugira abamo muhanga ku buryo werekana uko abanyarwanda babayeho babaho n'ibikoresho byabo n'imibereho yabo noneho rero muri SM Corps Supérieur Militaire ku ishuri rya gisirikare y'icyo gihe abo basore b'abasirikare mwabigishaga mute imibanire y'abantu muri make nka cya bindi twavuze byo mu seminari nkuru koko ikindi kintu dushaka kumenya kugira ngo ubisubirize rimwe ntaza kwizimba mu magambo waje kwirotuva gute muri SM waje kubona gutumirwa muri SM ngo uhigishe gute reka duhere kuri icyo maze kukubwira yuko guhera kuri guhera muri 1982 SM ya yongere muri programu zabo programu zo kwigisha ibitari gisirikare bituma mbese abazaba abasirikare bakuru bamenya ibijyanye na n'ubukungu ibijyanye n'ubumenya muntu n'amateka n'ibindi nakubwiye ko byari 48% kwijana ubwo rero batangira gufata abarimu bigisha muri universite nkuko seminari nkuru nayo yari yafasha abarimu bigisha muri universite ariko nkuko nigeze kubwira kare mbere ubundi nta bigitangira nta n'umututsi wahigaga umututsi wahize n'umwe n'epimake ruhashya bigitangira n'abahutu cyane cyane bo mu gice cya ruguru cy'u Rwanda bahigaga ku buryo rero no guhigisha nta myanduga wahigishaga ariko batangiye bazanamo abanyamateka Imana bazanamo abatanga ibya ekonomi bazanamo uko banzanyemo rero nuko mu by'ukuri nagombaga kuza kuhigisha ariko ni jyewe wari jyenyine mu Rwanda antropologue nubu baracyari bakeya cyane ndumva ari nka batatu cyangwa bane ni jyewe wari jyenyine hari undi wari antropologue Gahigi Gerard ariko visi regiteri wa kampisi ya Butare witwaga Gashigu Dismas yari yaramwirukanye ariko tuvuge ni birashekeje kuko babirukanye bari umunani bose bo mu Nduga barabirukanye ngo nibave muri universite ntabwo bavuga ko babirukanye bavuga ko babashyize mu maboko ya fonction publique ngo bajye gukora ibindi noneho babavanamo barabarimu bazi kwigisha cyane ariko bari batagiye universite narabikubwiye ubushize yayitangiye kuzamo amacakubiri manini cyane ku buryo bavuyemo Gahigi Gerard rero nawe ari mu bo birukanye ubwo rero ni jyewe rero jyenyine ku buryo dayeri byaje no gutera ikibazo parantheze byaje gutera kuko nigishaga muri universite nkigisha muri seminari nkuru nkigisha muri SM abagira ishyari rero babwira minisitiri wacu w'uburezi bati ariko uriya mugabo buriya ntabwo arenza amasaha menshi cyane buriya nibyo murabyemerara ati murabyemera noneho warebye aho nigisha basanga
aho bahera kiriziya ngo bavuge ngo ni bandeke ari basanga muri semu naho ntibabikora no kuvuga rero nabyita ntabwo rwose ari ntabwo nshobora kwishyira imbere ahubwo nabyita amabura kindi ari babuze uwo bahashyira ariko aba bategeka kwigisha ibintu nakwita abafaransa n'ababirigi bababwiraga ko ari ngombwa bampamagara banshyiramo nuko naje kuhigisha ariko iyo baza kugira undi kuko ndibuka na koloneli Buregeya wahategekaga yigeze kumbwira ati ariko shaho wadushakiye abarimu ba microeconomy na macroeconomy nese mwabwiye duwaye wa faculté irebana n'iby'ubukungu na economy na gestion nti akaba bashakira ko ari we ubigenewe unabizi unabazi neza oyasha ngo gushaka bacu vuga yuko nta nubwo yarazi bambonye ninjemo ntibamenye uwo ndi we ntibabyitaho umva ko kugira ngo mbe ndaho ngaho ari uko mbifitiye uburenganzira no navugaga n'umunsi batangiye kujorora bizagenda bite nahoraga nigengesereye mvuga nti ejo ariko bare nukuvuga yuko icyo kibazo mbajije navuga ko nta kundi bari kubigira kuko bagombaga umwarimu ariko kandi nari mfite n'utuntu dutuma wenda abantu bankunda kubera yuko nakubwiye ko nakoraga teatre rero abanyakigali abadamu b'abaminisitiri bafite icyo bakora bazaga kureba amateatre yanjye bakabikunda basanga rero abantu ntavugira kuri radiyo prezanta za teatre reka nkubwire nka Matayo Ngirumpatse uriya ruharwa Matayo Ngirumpatse yigishaga muri SM icyo gihe twarahuriragayo rwose twajya mu manama akavuga ati mu Gifaransa ati mbona mi Rwegera inshuti yanjye Rwegera ni ukuvuga hari aho byageraga erega burya kubana burya sosiyete yose iyo bitaragira mu mahina ngo abantu batangire kwicana ubundi nta uhora afite umujinya nta uhora nubwo babitanga mu masomo bagabitanga muri mu myemerere no mu mahame ariko rero hari aho bigera akabona undi nawe n'umuntu hariya igihe watanze isomo iryo somo ritera ibibazo cyane kugera aho uhamagawe mu buyobozi bukuru wabitubwiraho ibyo ngibyo wibi ndabyibutse abasirikare barambwiye barabajije abanyeshuri ati profeseri nari maze kubigisha ibyerekeye muri anthropologie ibyo bita parente ni ukubigisha ukuntu abantu babaho mu miryango ukuntu tuvuge nk'umwana ubyaye muri biterwa n'igihugu arimo biterwa na sosiyete arimo bazamuha umurage n'undi uwo mwana n'uwandi n'uw'umugore n'uw'umugabo uwo mwana mu bihugu bimwe na bimwe azitwa izina ryandi uko bigiye bimeze rero muri za sosiyete turabyiga muri antropoloji mu Rwanda rero tuvuge nari maze kubibigisha uko bigenda maze kubigisha ko mu Rwanda umwana nubase niyo bamuhaye umurage nise umugore mu by'ukuri icyo gihe bari batarazana nk'ubu ngubu hari iringaniza ry'uko umugore n'umugabo bangana ariko icyo gihe umugabo niwe wari ufite ese niwe wari umutware w'umuryango tuvuge barambaza rero bati kuki muri antropologie watanga ibihe bisobanuro kuki
ngo aba abatutsi n'abahutu badashingirana ubwo n'abasirikare bakubazaga abanyeshuri bose bati bitubwire nkuko uri antropologue tubwire igituma hano mu Rwanda abahutu n'abatutsi badashingirana cyo kibazo babajije nabwira rero icyambere cyo muri beshya barashingirana kuva kera bakurira inzira ku murima ni nyirakuru wa Kankazi Kankazi yari nyina wa Rudahigwa nti yari umuhutukazi birazwa kuvuga yuko Musinga cyangwa abandi bantu no kuvuga yuko hagendaga bashyingira nti Rwabugiri yari afite abagore b'abahutukazi cyo birazwa nti aho ni iby'ibwami noneho rero mwumve igihe umwami ibyo muvuga ngo ntimubeshya niko bababwiye ariko gushyingirana bya ntibyabayeho cyane kubera iki kubera ko mu Rwanda bavuga yuko hari umugani uvuga ngo amaboko atareshya ntahoberana ni kuvuga yuko wawe muhutu wawe mututsi abantu bashyingirana mu isi yose bashyingirana nabo n'abari hafi yabo nabo bareshya mu byerekeye imibereho nabo bumvikana uburyo rero nticyabihinduye ahubwo rero muri Repubulika ya mbere no muri Repubulika ya kabiri ni uko hajemo yuko umututsi atagifite valere bati none se hari umututsi se ni muri leta cyane hari ufite umwambasaderi w'umututsi ufite umuprefe w'umututsi ufite ariko iyo ni politike iyo ni leta ni abategeka leta batoranya bakavuga bati duhisemo iki ibyo rero ntabwo bindeba njyewe ndasesengura gusa ni ukuvuga rero yuko mu by'ukuri nkamwe tuvuge mwebwe mw'abasirikare muzaba abasirikare muzaba ba ofisiye ntabwo mugomba kugira uruhushya rwo kugira ngo murongore umututsikazi byose ntimubizi bati ngomba uruhushya rero murumva yuko iyo mumbajije icyo kibazo ntaho bijyanye na parante ahubwo biri muri politiki abandi kuba ariko bati tubwire bati ngero bidusobanurire neza reka mbabwire reka dufate urugero umuhutu avuye ahangaha agiye kwiga mu Burusiya arongoye umurusiya kazi amuzanye hano njya ku kibaho mbereka uko babyereka babishushanya muri antropoloji umwana abyaye ni umuhungu yaba umuhungu yaba n'umukobwa ariko tuvuga ahangaha ni umuhungu uwo mwana ni umurusiya kazi ni umurusiya cyangwa ni umututsi ni umutwa cyangwa ni umuhutu bati ni umuhutu aha ibyo biraterwa n'iki narabibigishije ni uko muri sosiyete y'u Rwanda turi patrine umwana agomba gukurikiza ubwoko bwa se ni umuhutu wa mwana arongoye umututsi kazi urumva nyina ni umurusiya kazi ise ni umuhutu wa mwana ni umuhutu arongoye umututsi kazi babyaye umwana w'umukobwa ni iki bati ni umuhutu urabona rero ko nta hantu bigihuriye n'icyo bita biyoloji n'amaraso
hariya ivuye ku Murusiya kazi igiye ku Mututsi kazi umwana iteka aracyari umuhutu angaha no mukobwa no muhutu kazi wa mwana arongowe n'umututsi ahuriye mu Faransa muri Amerika aho bagiye kwiga karamurongoye wenda ntibiri hafi iwabo kugira ngo iwabo bakubwe bati ibi ntabwo ari cyo babyaye umwana uwo ari we wese yaba umukobwa cyangwa umuhungu uyu mwana ni ikibasha ati n'umututsi c'est pas absurde byo bintu se murumva bishoboka ahindutse se umututsi gute ahereye ruguririya kazi ati niko bimeze aha kuvuga rero yuko hano iyo myemerere y'abanyarwanda ivuga yuko umwana ari umugabo ari uwase ntabwo bikurikije ibya biyoloji bigiye bikurikiza gusa yuko ariko bigomba kumera noneho rero bigeze hano rero nkuko nabibabwiye mugomba kwakura ubushya urumva aho bigana nuko tuvuge batinya abategetsi batinya yuko wenda niba baretse ibintu bigakora bikikora ejo bundi hazaba hajemo abatutsi benshi muri sosiyete batari ibyo bintu bati si politiki ni politiki nyine nge ntabwo nigisha politiki nge nigisha antropoloji ndasesengura nkerekana ahangaha ni ukuvuga ko ari arbitre ni ukuvuga ko ibi bintu bidakurikije umurongo icyo nakwita natire bikurikije gusa yuko ariyo mahame ariyo mabwiriza ariho baragenda abwira koloneli Buregeya ategekaga ese tedore ibyo profesori yatwigishije arampamagara arampamagara rwose ndabyibuka nari ndagije isomo ryanjye saa yine mu biro bye ampa icyayi arambwira ati profesori ati bazanye revolisiyo muri ese bazanye revolisiyo se koroneli ati nsubiriramo ibyo wabigishije nshakira urupapuro mbikwereke nuko yambwiye ibyo ari byo ati mu by'abahutu n'abatu nabimwereka araseka ati ni ibingibi yewe ati umugoroba uyu mugoroba ntutahe ati ntugi butare urare hano ati ndakujyana muri mese yawe ba ofisiye ati kugira ngo ubibasobanurire ariko se nagira ngo banshe umutwe nge nabigije ibintu bya antropoloji mbereka yuko sosiyete zose uko zikora zo kuvuga ko bijyanye na kamere y'abantu ko ariko bigomba kumera ariko kandi nanaberetse yuko n'impamvu mwebwe mugomba kubaha uruhushya kugira ngo bazarongore kuko hano mu Rwanda ukora muri serivisi santarale do renseignement maneko uri umusirikare uri umujandaro w'umugabo yagiye kurongora niba ashatse umututsi kazi bamuruhushya kugira ngo bamuhe uruhushya bagomba gukora nkete iyo famiye umututsi kazi ashaka kurongora niki kenshi bararwima ibyo bivahe biva yuko hari dokitire hari amahame yashyizweho yerekeye imibanire y'abahutu n'abatutsi muri antropoloji rero ndabisesengura nkareba impamvu noneho nkaza kuba binsabye nkabyerekana yuko atari ugupfa kuvuga gusa ngo abahutu n'abatutsi ntibashyingirana oya da bifite aho biva natoke atariko ati ndashaka kubibwira n'abaofisiye kugira ngo babyumve ariko rero koroneli ndumva tutabiremereza kuko yanageze harambwira ngo reka nzakujyane kwa shefu shefu bavugaga Habyarimana reka da
squisquisquisqui e mi dice antropologiano qui ci vatti giocare la settimana ecco un nuovo arrivo all'ampia ecco anche a confuga vedi più è un nuovo arrivo all'ampia siamo che vuoi sai a racca e a tumbo bueno ne passa già con chi mi dice io credo e gli si ricarina poi a chi correre esatto. Dopo quando si arriva a una chiesa che cubre che ha un vice, ma non è un vice, quindi gli spavo, ma sono carico, non è solo guru, da giavo, da un piramo, tu gli creva, da hindura Mahamea reta, che è un gaglietta, hanno un carico quasi cagliata, quindi hanno, non è un muca, non è un carico hindura vino, se non mettete in acqua, arico, se sembri, non take it, non compio, non compaho, so si tigana, buco, buco, pire, coronavi, buco, mezzo, buccia, buccia, o come mezzo, buco, o monsume, societe atru, e navimbe, mi faranza, disava, blocchi. Zava blocchi, hago shora kukingura societe. E gituma America ikomeye ikabigitangaza ikabitegeka isi n'igiki. Gituma nibajije impamvu. Nuko nubwo bakandamije abirabura nubwo bagize ariko buri muntu wese uje baramwakira buri muntu wese akagira imyemerere akagira agakora ibyo ashatse akagira societe ikinguye iyo societe ijya imbere ikinze ntahigero ariko ibyo ni muri antropologie reka dusoreza aho ngaho tuzajye igice cya gatatu tuzareba mu minsi iri imbere abadukurikiye nzabaha teme igice cya gatatu ngushimire cyane Rwegera kubona uduhaye uyu mwanya uyu munsi ukaduha amateka ya SM na Grand Seminaire ya Nyakibanda nagira ngo ngushimire nanone nkubwira nti umugoroba mwiza Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde naho ubutaha urakoze cyane Karirima nawe Imana y'u Rwanda ikomeze ikurinde kandi ikomeze irinde n'abatwumvise n'abadukurikira twizeye ko bazaduha icyo nita feedback murakoze cyane murakoze cyane